amakuru y'iminsi se kuri iyi minsi ni meza. warabuze hajya wari urwaye kuva bandashe abagizi ba nabi, kuva mbere mvuye mu bitaro. njyewe rero narabibonye maze kuma ariko nyine mba nyibabara. ubu urimo uracyajya kwa muganga wivuza? namaze koma nk'ukwezi kose. ubwo rero kwa ko nari mvuye iwacu nabi, muka data wanjye anyirukanye, mbega navuye mu rugo nabi, na papa cyangwa na mushiki wanjye ntabwo bazi iyo nagiye. hapi navuyeyo genda mvuga ati kanye gushaka akazi. ubwo hari umumama wari waranyemereye amafaranga y'itike ngo nzigire i Kigali yo gushakayo akazi. ubwo nagiye tutabonanye kuko yanyirukanye nabi cyane, navuyeyo nabi cyane. mbanje ngera hirya za Rwamagana mpingukira ku musaza, ndamubwira ati se wampaye akazi? nabwo ati se wa mwana we ko nta kazi, mbega akazi aramakanira. mvuyeyo ngiye mvuga ati reka nze ngende n'amaguru mu nzira nyine zisa nkaho zifunganye, ntabwo nagenda muri kaburimbo. ubwo nibwo nawe n'umuntu aba mu arandashe, ubwo nayo mfite ibaga yari irimo utwenda dukeya n'inkweto byose abinkoraho. ubwo nsigaye gutya. umuntu se kumva numva hari ahantu hari umutekano, ubwo byagenze bitera cyangwa nanjye byaranyuye koko ni ikintu cy'ikirara. mbega njye ntabwo nsobanukiwe aho yaturutse, buriya byararangiye. icyo mba ntegereje ni ugukire nkakira nkishakira akazi. ubusanzwe se ubwo mu rugo barabimenye iwanyu aho nabwirwa n'iki se ko babimenye? ninde se bwo waba barabibabwiye? irangamuntu yanjye yari iri mu ibaga, wabitwaye n'urubundi. ubwo mbega nta kintu nasigaranye, urumva nta kintu nasigaranye.